Yes, what's up my people? This your boy ni Kedrick. Kuri uyu munsi tukaba twasuye umuhanzi wacu, ni icyamamare, muramuzi cyane, bamwita The Ben, Tiger B, Tiger B. The Ben rero tugira ngo tumubaze utubazo duke na duke, twumve ukuntu agiye kudusubiza muri aka kanya. Hari byinshi mwagiye mumwumvaho, ibintu yagiye asa nk'ukwepa kwepa. Turavuga collabo ye ndetse na Melody, abantu benshi bagiye bayivugaho, ariko kuri uyu munsi tukaba tugiye kuyiganiraho. The Ben, uravuga iki kuri iriya collabo yawe na Bruce Melody itarabashije kuba yacamo neza? Yeah, what's up my man? Yeah, Tiger. Bruce Melody ni umusaza, uriya mutipe jye ndamwemera. Bruce Melody ntabwo nigeze nanga gukorana nawe, gusa nuko hari akantu k'akagehemu nari ngiyemo, kandi nsaga nawe arasa n'umuntu uze. The Ben, ntago ndi umuntu wahaye cyane ku buryo ntakorana na Bruce Melody, ariko byahuje nuko nifitiye akantu k'akagehemu nyine nza kumukataho. Abafana benshi bakomeza kuvuga ngo The Ben ararenze, Melody ararenze. Ese wowe iyo wirebye, niyo urebye Melody, ubona ari nde muntu urenze hagati yawe nawe? Yeah, uriya mutipe ndamwemera. Kuri ubu ngubu nyine njye ntabwo nahita mvuga ngo Bruce Melody ndamurenze. Ku rwego rwanjye ntabwo nzagira umuntu numva ko ndenze, ahubwo bo mu maso yabo nyine bafite ukuntu babibona kabisa. Okay, bakunda kuvuga ngo uri umunyamahoro, ibintu bigiye bitandukanye. Ese byo ubivugaho iki? Ngo uri umuntu udakunda kuvuga buriya? Yeah, ibyo mbishimira Imana nyine. Ntabwo ngira ibintu by'amagambo menshi. The Ben ndi umuntu uri aho ngaho nyine utuje. Tiger ntabwo nkunda gusakuza cyane, ariko njye n'abantu turasabana. Murasabana. Hari byinshi bigiye bitandukanye kuri iyi alubumu yawe uri gukora. Ese ushaka ko igera hehe ugereranyije n'iy'abandi bahanzi bo mu Rwanda? Yeah, ni album nshaka ko yaguka ikarenga iyi Afurika, ikaba yagera no muri Amerika. Umuziki wo mu Rwanda vraiment tukaba twawuzamura ukagira aho ugera, ugatera imbere cyane, ko urabona muri industry harimo abana benshi barimo kuzamuka, ariko mu by'ukuri ubona ko umuziki wo mu Rwanda hari ahantu ugeze. Ndifuza ko album yanjye yakabaye itabarizwa muri Afurika gusa, yaba iri no hanze y'igihugu kabisa. Hari indirimbo yawe iri guca ibintu ku mbuga nkoranyambaga, abantu barayizi, ni indirimbo yitwa Isi. Iyi ndirimbo watekereje ute gukora indirimbo y'Imana, nubwo wari uga kuzikora? Ese iyi inspiration wayikuye hehe? Yeah, The Ben ni umuntu utari kure cyane n'Imana. The Ben Tiger, nanjye mba nkwiye kwiyegereza Imana. Mu buzima busanzwe hari ukuntu umuntu aryama akaba yatekereza ku bintu bijyanye n'Imana, kandi ugiye no kureba, iyo wibutse ko Imana ariyo igushyigikira mu bintu byose ukora, nta kuntu utakora indirimbo y'Imana. Igitekerezo ni uko cyanjemo. Njye numva nkwiye kuba nakora iyo ndirimbo kabisa, nkayitura abafana banjye, ariko nanjye by'umwihariko muri rusange ni indirimbo imfasha cyane. Ni indirimbo iri gukundwa cyane. Abatayizi mujye kuri YouTube channel, ni The Ben n'ubundi, muraza kubona byinshi. Niba rwa mbere ugeze hano, ukanda subscribe. Nari ndi kumwe na Tiger wanyu. Nicyo babwira abafana bawe dusoza? Yeah, abafana banjye muri rusange ni abantu b'agaciro, ni abantu b'ingenzi, ndabakunda cyane. Icyo nababwira ni ugukomeza kunshyigikira nyine, bakunda ibihangano byanjye, bitabira ibitaramo byose mba ntegura, bajya kuri YouTube bakanda subscribe. Ibyo ni ibintu by'agaciro. Hanyuma njyewe nzakomeza kubaha ibintu by'agaciro, kuko nabo ni ab'agaciro mu buzima bwanjye. Uwo yari Tiger B. Mu minsi iri imbere ndabazanira na Genius Melody, cyangwa se mwite Bruce Melody. Ciao ciao, muze gukanda subscribe niba ari ubwa mbere mugeze hano. Hasta la vista.